yuko aha hatazasigara ibuye rigeretse kurindi ritajugunwe hasi. Yicaye ku musozi wa Elayono, abigishwa baraza aho ari, biherereye baramubaza bati, tubwire, ibyo bizaba ryari? N'ikimenyetso cyo kuza kwawe n'ikimperuka y'isi ni ikihe? Yesu arabasubiza ati, mwirinde hatagira umuntu ubayobya, kuko benshi bazaza biyita izina ryanje bati ninje Kristo. Bazayobya benshi. Muzumva iby'intambara n'impuha z'intambara. Mwirinde mudahagarika imitima, kuko bitazabura kubaho, ariko imperuka izaba itaraza. Ishanga rizatera irindi shanga, n'ubwami buzatera ubundi bwami. Hazabaho inzara n'ibishitsi hamwe na hamwe, ariko ibyo byose bizaba ari itangiriro ry'imperuka. Rizaba ari itangiriro ryo kuramuka. Ubwo nibwo bazabagambanira ngo mubabazwe, ndetse bazabaca, ndetse bazabica. Muzangwa n'amahanga yose abahora izina ryanjye. Nibwo benshi bazasubira inyuma, bazabagambanira babange, n'abahanuzi benshi b'ibinyoma bazaduka bayobye benshi. Umurongo wa 12. Maze kuko ubugome buzagwira, urukundo rwa benshi ruzakonja, ariko uwihangana akageza imperuka niwe uzakizwa. Kandi ubu butumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose, ngo bube ubuhamya bwo kuhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izaherako ize. Amen. Ku murongo wa 22. Iyo misi iyaba itaragabanyijweho, ntihajaga kurokoka n'umwe, ariko ku bw'intore iyo misi izagabanywaho. Ico gihe umuntu nababwira ati, dore Kristo ari hano, n'undi ati ari hano, ntimuzabyemere, kuko abiyita Kristo n'abahanuzi b'ibinyoma bazaduka bakora ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza, kugira ngo babone uko bayobya intore, niba byashoboka. Dore mbibabwiye bitaraba. Nuko niba babwira bati, dore ari mu butayu, ntimuzajeyo, cyangwa bati, dore ari mu kirambi, ntimuzabyemere, kuko umurabyo urabiriza iburasirazuba ukabonekera aho urengera, niko no kuza k'Umwana w'umuntu kuzaba. Aho intumbi iri hose niho inkongoro ziteranira. Amen. Data Gerard arasengera. Ndugu Gerard ataombea maneno haya. Amagambo yawe amaje gusoma, ngwino udukuriremo ibyo kurya. Ufate umugaragu wawe, natwe udufate. Ducasha abademo baje kure yacu. Umwuka w'Imana umanuke muri assemblée. Twumve ubwiza bwawe, tubone ibyo ushaka, twumve ibyo ushaka, maze data wa twese uzuganirira imitima y'abera. Ngwino uhere ku gicaniro, ugere kubera, ufate ibice byose, tubisabye mu izina rya Yesu Kristo.
Imana ihire amajambo yayo mu izina ry'umwami wacu Yesu Mungu Kristo. abariki maneno yake katika Yesu Kristo. Umunsi w'ejo twari turi aha ngaha Siku ya kesho tulikuwa mahali hapa twaganiriye ku ijambo rivuga ati tulizungumza neno linalosema eti twakijijwe ku bw'ubuntu. tuliokolewa kwa neema. Ubuntu nibwo bwadukijije, Neema ndiyo nta ituponya kiguzi dutanze, bila malipo yoyote, nta bitambo dutanze, bila nta madolari dutanze, bila pesa. ahubwo ubuntu bw'Imana Neema ya Mungu bwabonetse kugira ngo budukize. patikana kusudi Imana yacu yaduhereje ubwo buntu, nihabwe icubahiro mu izina rya Yesu Kristo. Suko twari beza, suko twari turi abakiranutsi, suko twari dufite ubwenge gusumba abandi, ahubwo bwari ubuntu bw'Imana bwabonetse. Igihe ubuntu bw'Imana bubonetse bwaziye buri umwe wese, ariko bugirira umumaro ubwakiriye. Iyo ubwakiriye niho bukugirira umumaro. Amen. Ibyo ni byo jambo ry'umunsi w'ejo twari turi kuganira. Turababwira ati turi ku itangiriro ry'ubuntu, ahubwo turi ku iherezo. Mu kanya n'akandi Imana Mungu yava ku ntebe y'imbabazi ikaja ku ntebe y'urubanza. Mu kanya n'akandi wakumva impanda ivuze, imbabazi zigakurwa, umugeni akazamurwa. Nicyo gihe dutuyemo, turi ku itangiriro, ahubwo turi ku iherezo, turi ku iherezo ry'ibihe. Amen. Kuko Frere Frank ari kuvuga ati turi mu gisekuruza cya Laodikiya, igisekuruza cya karindwi, igisekuruza twiteguriye kubonekamo umugeni ijambo. Icyo gisekuruza turimo, ntari mu itangira rero, ahubwo ni mu iherezo. Niho turi, niho dutegerereje, hano ku iherezo niho dutegerereje. Kandi Imana itinza isezerano ryayo. Amen. Haracyasigaye igihe gito uwo kuza azaza. Amen. Imana yakihire ijambo ryayo mu mitima yacu. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku bimenyetso by'ibihe. Ibimenyetso by'ibihe ni ikimenyetso gitukura cyo kuza kwe. Amen. Ese mwabikunda? Kuko dufite ibimenyetso by'ibihe, dufite n'ikimenyetso gitukura cyo kuza kwe. Amen. Rebra nama aravuga ku kimenyetso, aravuga ati iyo gari ya moshi yazaga habagaho ibitara, ibyo bitara binini. Iyo gari ya moshi iri mu muhanda iri kuza, bya bitara biramurika. Hanyuma abagenzi bashaka kwambukanya uwo muhanda bakavuga ati gari ya moshi iraje, duhagarare. Amen. Kugira ngo itabagonga. Icyo nicyo gihe tugezemo. Ubu ni amatara ari kumurika. Yesu araje, Yesu araje, Yesu araje, Yesu araje. Ariko hahirwa ababibona, kuko nubwo tuvuga ngo Yesu araje, hari abatari kubireba, ariko abana b'Imana barabibona kandi barabyigishijwe. Ariko bwa mbere twabyiga, ahubwo duhora tubyiga, ni ugukora reviziyo, duhora dusubiramo kugira ngo duhore dushikamye, tuzi n'igihe. Amen. Hari ibimenyetso byinshi intumwa zavuze, mitume walisema. Hari ibimenyetso Paulo yavuze bizaba mu minsi y'imperuka. Avuga ati mu minsi y'imperuka hazaba ari ibihe birusha, bigoye cyane, kuko nk'abantu bazaba bikunda, birarira, bakunda impira, badakunda babo, bikunda, banga ukuri, ari ibyigenge. Paulo arabivuga. Ibyo ni ibimenyetso cyangwa ni imyuka izaboneka mu bantu bo mu gihe cy'imperuka. Ibyo byose twarabibonye. Amen. Muri iki gihe cya none abantu basigaye bikunda,
basigaye birani, basigaye bakunda impiya, basigaye badakunda n'ababo, basigaye badakunda n'ukuri. Ariko ibyo byose ni ibintu bitwereka, bitubwira ati hariya turi mu gihe cy'imperuka. Ubwo bino byabonetse igihe cy'imperuka kirageze. None hano umwami Yesu atubwiye ibimenyetso. Abigishwa bari kumwe, bari gutembera i Yerusalemu, bari gutembera maze ku rusengero Salomo yari yubatse. Rwari urusengero rwiza ruboneye rwubakishijwe zahabu. Baramubwira ati reba ruriya rusengero urukwiye kuntu ruboneye. Yesu akwitegereje abona ruboneye, arababwira ati murebe uru rusengero, ibuye buri buye ryose rizajugunywa hasi, nta buye rizasigara rigeretse ku rindi. Arangirizaho arigendera. Ababyumvise abari bateraniye aho ntibabimenya, ariko bageze uruhande abigishwa be baramwegera baramubaza ati mwana tubwire, none tuvuze ngo nta buye rizasigara rigeretse ku rindi, none tuzabimenya bite? Ku murongo wa gatatu hari kuvuga ati yicaye ku musozi Erayoni, abigishwa baza aho ari yiherereye, baramubaza bati tubwire ibyo bizaba ryari, n'ikimenyetso cyo kuza kwawe n'icy'imperuka y'isi ni ikihe? Abigishwa bari bashaka kumenya, bari bashaka gusobanukirwa igihe ibyo bintu bizabera. Byari ibibazo, kuko nawe wabaza none ese ko tuvuga Sarayi azaza ryari? Bamubajije ibibazo bitatu, kandi ibyo bibazo bitatu birakomeye. Tubwire. Abigishwa be baza aho biherereye, baramubaza ati tubwire ibyo bizaba ryari, n'ikimenyetso cy'imperuka y'isi ni ryari, n'ikimenyetso. Amen. Ibyo bizaba ryari, n'ikimenyetso cyo kuza kwawe n'icy'imperuka y'isi ni ikihe? Yesu arabasubiza mwirinde hatazagira umuntu ubayobya. Icyo nicyo gisubizo. Mwirinde hatazagira umuntu ubayobya, kuko benshi bazaza biyita izina ryanjye bati ninje Kristo, bazayobya benshi. Amen. Yesu akomeza marababwira, Yesu anaendelea na kuambia muzumva impuha, mutasikia maneno huko na huko, muzumva iby'intambara n'impuha z'intambara na maneno ya mavita, mwirinde mudahagarika, mujihadhari musifadhaishe moyo. Amen. Ibyo byose vile vyote ni ibimenyetso, ni dalili. Abigishwa b'ibinyoma bazagwira, walimu wa uongo abiyita Kristo bazaba benshi, yita Kristo atakuwa wengi, kandi impuha tena le maneno z'intambara n'intambara byose muzabyumva, yote mutabisikiliza, lakini mutazahagarika umutima, musifadhaishe moyo. Amen. Uwo ni Yesu wabwira alikuwa anaambia none natwe none kubibwirwa kugira ngo twitegure.
amen. Ubuhanuzi bwose unabii wote buri gusorera mu maso yacu, ndani ya macho kandi kugira ngo tubisobanukirwe nuko Imana yakohereje abakozi, nuko Imana yakohereje umuhanuzi, nuko Imana yakohereje umugaragu ukiranuka w'ubwenge. Iyi Imana itaza kukoherereza abakozi siba tumeze nk'abandi, amen. Ubu ngubu ab'isi bari mu rujijo, ariko twebwe ubu turabona ko ibimenyetso byose biri kuza biri kudutegura, nukugira ngo tudasinziye, amen. Muzumva, utasikia impuha z'intambara, maneno ya mavita, muzumva utasikia intambara hirya no hino, mavita ngambo na ngambo, akomezamo. Ubwami buzatera ubundi bwami, ishanga rizatera irindi shanga, taifa lingine, amen. Ariko ngibyo lakini vile ni itangiriro ryo ni mwanzo wa uchungu, amen. Ni itangiriro ni mwanzo ryo kuramuka wa uchungu, imperuka nto yari yaba, mwisho bado ya kuwa. Ahubwo ibyo ni ibimenyetso, Ile ni dalili inatuonesha mwisho wa ulimwengu, amen. Ku murongo wa 12 havuze, mstari wa 12 kunasema hivi, maze nguko ubugome buzagwira, urukundo rwa benshi, upendo wa wengi utakatika, amen. Kuko ubugome buzagwira, kama uasi wengi, urukundo rwa benshi ruzagwira, ariko lakini uwihangana mwenye akageza imperuka fika mwisho niwe uzakizwa, ataokoka, amen. Bene data bashiki bangu, ndugu na dada zangu, ndabinginga ngo nawasihi mugire kwihangana, kuwe na kusubiri. Wasenzeranije n'umugabo utabesha, amen. Uwo wabivuze ntabesha, asheri yashobora kubesha, n'uwo ari we wese yabesha, ariko Umwami Yesu we ntabesha. Yaravuze ati ndagiye ngiye kubategurira hanyu, nzagaruka nzabajana aho ndi, amen. Uwo wabivuze no kubikora azabikora, amen. Ariko uwihangana akageza imperuka niwe uzakizwa. Ku murongo wa 14 ikimenyetso gikomeye cyo dukwiye tunastahili kupamba macho, hari kuvuga kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzabwirizwa amahanga, kandi ubu butumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bubere ubuhamya bwo guhamiriza amahanga, nibwo imperuka izaherako, ndipo mwisho wa ulimwengu utakapokuja, amen. Iby'intambara n'impuha z'intambara, ubwami gutera ubundi bwami, ibyorezo n'ibindi, inzara, imishitsi hirya no hino. Yesu aravuze ati ibyo ni mwanzo ya uchungu. Ku murongo wa 14 niho fondasi, ngo kandi ubu butumwa bwiza buzigishwa mu mahanga yose, ngo bubere amahanga yose ubuhamya, amen. Iki nicyo kimenyetso gikomeye, hii ndiyo dalili ya nguvu cyo kubona ubutumwa, ubutumwa bwiza bw'ubwami bumaze kugera ku isi yose, bumaze kwigishwa, kugira ngo bizabere ikimenyetso amahanga, bizabere ubuhamya amahanga, atakuzagira uwireguza ngo yabimenye, ngo nibwo imperuka izahera pale ndipo itakuja. Mwene data Franke, ndugu Frank avuye mu mubiri, amaze kuvuga ati ubutumwa bwiza bw'ubwami bwamaze kugera ku isi yose, amen. None hasigaye iki? Sasa kunabakia nini?
ni kwebwe dusigaye kwitegura kandi nawe witeguye haracyariho umwe kuko imana ishaka ngo hagire uwarimbuka ahubwo nitwihanganire twese kugira ngo hataboneka uwarimbuka. Amen. Igihe intore yanyu bizinjira nibwo umwami wacu azaza. Ese iyo ntore yanyu bizinjira ese utekereza ngo kwinjira hano kari muri iri teraniro intore yanyu bizinjira izaba yinjiye mu mubiri nibwo umwami Yesu azaza. Amen. Ubutumwa bwiza bw'ubwami bumaze kubwirizwa mu isi yose. Hakuna cha kubaki. Amen. Amen. Hakuna Hakuna cha kubaki. Nayo baki ni uguhambira ibyawe. kufunga kabisa vile vyepesi. Ni uguhambira ibyawe. Kufunga vile vyepesi. Tunajiandaa. Kuko ubutumwa bwiza Yu habari njema bugera mu mahanga yose. ishafika ulimwengu nzima. Mwene data Franje Franke njoo huyu. nguyu hano. Njoo hapa. Alikwerekana ifoto. Anaonesha picha. Ibihugu byo ubutumwa bwiza bumaze kugera. Nchi zenye habari njema ilishafika. We ku giti cye Kwa yake binafsi yageze mu bihugu 170. alifika mu nchi 170. Niwe muntu wakoze gusumba abandi bakozi bose. Niwe muntu wagiye mu bihugu byinshi gusumba Paulo, gusumba intumwa we wenyine mu bihugu 170 n'ibindi byamaze kujamo kandi agize amikirere miguu yake toyatinyaga kuvuga ukuri yaragera kavuga ijambo ry'Imana kuko ryanditswe haba muri Isilamu haba mu Babuda haba hehe hose yaragendaga ijambo ry'Imana. None bwiza bumaze kugera ku isi yose. Igisigaye n'iki mubwira ati bye bye. Amen. Amen. Isi igizwe n'ibihugu 180 hafi na bitanu. Niko na nchi kabisa 180 na zaidi. None ubu ngubu hamaze no kuboneka tekinoloji. Lakini kujapatikana kabisa vitu vya mambo hali ya isakaza ubutumwa kusambaza habari. Ubu ngubu ugiye ku internet, unaenda ku internet, ikibwirizwa icyo ari cyo cyose yoyote urakibona. Unaipata kuko turi hano dukurikirana igoma, kuko turi hano dukurikirana ikefere, kuko turi hano ushobora gukurikira kuri online ukumva ubutumwa bwiza. habari njema. Yavuze Alisema eti Bwana mwaminifu alitumia nabii kuleta ujumbe. umugabo wizera yakoresheje umuhanuzi wo kuzana ubutumwa. Bwana mwaminifu, umugabo wizewe, alitumia nabii, yatumye umuhanuzi kuleta ujumbe wo kuzana ubutumwa. Alishughulikia kandi we yitaye kusudi ipelekwe dunia pote. We yitaye kugira ngo iryo jambo rijyanwe ku isi hose. Maahadi zake ziko zinatimia machoni petu, biri gusohora mu maso yacu. Amen. Amen. Ibyasezeranijwe byose, ahadi zote, ibyahanuwe byose, hiyo tabiriwa vyote gusohora mu maso yacu, ndani ya macho yetu. Ibyo ni ukuri, ni ukweli. Ibyo ni ukuri bene data. Niyo mpamvu tudakwiriye gusinzia. Imekwisha fika mwisho wa dunia, imaze kugera ku herezo ry'isi, na Bwana atakamilisha kazi yake ya ukombozi. kandi umwami azasohoza akazi ke k'ubucunguzi. Kwa yeye utukufu, kubwe ubwiza, kupitia Yesu Kristo Bwana wetu, umurudirie. Amen. Mugarukire. Amen. Ubutumwa bwiza, habari njema, bumaze kugera mu mahanga yose, fika ulimwengu nzima. Nicho kimenyetso, ndiyo dalili gitukura nyekundu cyerekana kuza, inaonesha kukuja kwake.
Amen. Amen. None ubwo ubutumwa bwiza bumaje kugera ku isi yose, kama habari njema ishafika ulimwengu nzima, dusigaje iki? tunabakia na nini? Tutekudamarara, tusikale kitako, tusinzire, usisinzie, ahubwo bisaba ngo witegure, wewe ujiandae, bisaba ngo ube maso, wewe ukeshe. Amen. Amen. Luka 17. Luka 17. 21 ari kuvuga nicyo kimwe na biriya, ariko tubasome, tunataka tupasome ubutumwa bwiza, habari njema bw'ubwami ya ufalme bumaje kugera mu mahanga yose, ulishafika ulimwengu yote. Nuko bamwe bavuga iby'urusengero uko rwarimbishijwe n'amabuye meza n'amaturo, arababwira ati ibyo mureba ibi mu minsi izaza ntihazasigara ibuye rigeretse ku rindi ritajugunywe hasi. Baramubaza bati mwigisha, ibyo bizaba ryari? N'ikimenyetso kigaragaza ko igihe bizasoreramo cyegereje ni ikihe? Arabasubiza ati mwirinde batazabayobya, kuko benshi bazaza biyita izina ryanje bati ninje Kristo, kandi bati igihe kiri bugufi. Ariko ntimuzabakurikire. Ariko nimwumva intambara n'imidugararo ntimuzahagarike imitima, kuko ibyo bikwiriye kuzabaho, ariko imperuka ntizahera ko isohore uwo mwanya. Amen. Bene data bashiki banyu, wandugu wa dada zangu, ibimenyetso byose, dalili zote byaragaragaye, zilionekana. Ikidukeneye ni iki? Kinachotupaswa ni nini? Kwitegura, kujiandaa. Amen. Amen. Muri 70 niho Titusi yaje asohoza aya magambo Yesu yavuze, anatimiza maneno haya Yesu alisema. Nyuma yo kuvuka kwa Yesu, baada ya kuzaliwa kwa Yesu, Titusi araza, Titusi anakuja, asenya rwa rusengero, rw'amabuye meza, urusengero Salomo yasenze, ijuru riramanuka. Amen. Ni rwa rusengero yavuze ati ari hehe, ari kasikazi, uzamwumve. Rwari urusengero rwuzuyemo imbaraga y'Imana, ariko isaha igeze ibyo umwami Yesu yavuze bisohoye, Imana ivamo, kuko bamaze kwanga Yesu. Amen. Abagiye bose bavuga ngo Imana ituyemo, bose barapfuye kuko bayobewe isaha, ariko abanyabwenge bamenya isaha, abanyabwenge bamenya igihe. Nanjye ndababwira ati tumenye igihe tugezemo, tumenye n'isaha turimo, isaha yo kudakina. Amen. Amen. Isaha tugezemo, hari isaha yo kuzubara. Iyo saa ya kuzubara. Amen. Amen. Tutekubaka, tusijenge manyumba k'inyoni iri mu giti, kama ndege iko ndani ya muti wanaikata. Inyoni iri mu giti, ndege iko ndani ya muti bari gutsinda cyane, uyibonye wavuga iyo nyoni nta bwenge. Nasema iyi ndege haina akili. N'abantu y'iki gihe niko bameze, bari kubaka ariko ishoka iri ku giti. Wavuga ngo umuntu afite ubwenge? Sema ule mtu iko na akili.
bene data bashiki banje Ndugu wa dada zangu, tumenye igihe aho kigeze ujue wakati nafika wapi. abagiye mu rusengero Kwa ndani ya ile kanisa ile wakati. icyo gihe muri 40 Wakati bose barapfuye wote walikufa. ariko abamenye ubwenge bashyira ku atanzwe ku byo Yesu yavuze bagiye kubona ingabo zizungurutse Yerusalemu baravuze ibi ni bya bindi Yesu yavuze mwabibonye bose barasohotse bakize ubugingo bwabo wanaponya uzima wao. amen niyo mpamvu natwe none dukwiye kuba maso kugira ngo dukize ubugingo bwacu amen iyo minsi ntazadutungura kuko byose baje kubibwirwa amen Matayo 24 Matayo 24 ibintu byose twamaje kubibwirwa bilishabiambiliwa. Matayo 24 Matayo 24 32 hari kuvuga ati nasema eti murebere ku mutini niwo cyitegererezo ishami ryayo iyo ritoshe ibibabi bikamera mumenye yuko igihe cy'impeshi kiri bugufi amen umutini ni bande mutini ni wanani mu buhanuzi umutini ni bande ni wanani iyi jambo rivuze umutini biliwa kusema mutini riba rivuze Isiraheli sema Israeli amen amen na abanyamahanga kwa tumeze nk'ibinzenze kwa miti ya kabisa twebwe kwa turi ibiti byo mu ishyamba miti ya mupoli kwa tuzi Imana ariko mu gahe gatoya nibwo ijambo ry'Imana ritubwiye ngo umwami Imana atugirira imbabazi afata cya giti cy'umunzenze araza aragihagika ku mutini agihagika Buhihi azi ibintu byo bita grafting. Buhihi anajua vitu wanaitwa grafting ni ikintu bakata umutwe w'igiti ugu ni umwembe ni muhembe ushaka ngo unataka shere indimu izahe ndimu ugakata unajikata kaza ukagihagika unakuja unashimika ugashira agashashi unatia kaka guco ni kabanyamahanga turi kwa mataifa tu natwe twatewe ku giti kigurukira kandi igihe gitoya tukongera tugakurwaho Branamu ari kuvuga ati ubutumwa bufite amapine bufite amadurugumu ubutumwa buragenda muri aka kanya gatoya Imana yatadukije kumva ubutumwa ariko ejo ubutumwa bugiye gusubira mu Isiraheli amen ijambo ry'Imana yatubwiye ngo murebere ku mutini niwe cyitegererezo ishami ritoshe mumenya yuko igihe kama siku ya kutoa mbegu na kutumia. Branamu akavuga ati Ndugu Branamu anasema eti ushaka kumenya igihe ukitaka kujua wakati ushaka kumenya isaha igeze ubu ufite isaha ushaka kumenya igihe itariki ubu ufite kalendare amen ubu none Isiraheli niyo saha y'abanyamahanga Isiraheli niyo saha y'abizera Isiraheli mu 1148 basubiye mu gihugu cyabo amen ubu Isiraheli ni ingabo majeshi zikomeye ziko za nguvu sana zititiza amahanga zikomesha mataifa bose baravuga ati Isiraheli kubera iki ubwoko bw'Imana taifa la Mungu amen amen Isiraheli igwana intambara y'umubiri inagombana vita ya kimwili iyo ntambara barwana kuvana kera tangu zamani kuvana kera Isiraheli ni intambara y'umubiri ni vita ya isasi ku isasi kwa umuheto ku muheto mshale kwa mshale niyo ntambara barwana hiyo vita wanayogombana amen amen na n'ubu na sasa bafite ibikoresho bihagije na vyombo kabisa vya kandi Netanyahu ariwe minisitiri wa Isiraheli ejo bundi yaravuze ati n'agace n'akanyota n'akamwe ari kuri kalendare yacu kuri mapu yacu muzajyana
Amen. Uko Israeli iterwa niko n'itorero ritera. Amen. Israeli iterwa mu mubiri, itorero rigaterwa mu mwuka. Abadayimoni bari hano hanze ngo tutarebesha amaso yacu batera itorero, ariko ntabwo dufite umugabo uzi kurwana. Uwo mugabo wanesheje umwami wacu Yesu Kristo igihe yazamutse ku musaraba i Golgotha yaravuze ati twese ndarangije. Amen. Israeli isaha ihagaze nk'ingabo bavuga ati ahacu hose tuzahagarura. Muzi icyo bari gusotera n'iki? Bari gusotera rwa rusengero ahandi ho baguze aho ngaho ko bakwiriye kuba ku rusengero niho bari gusotera. None twebwe turadamaraye kandi ibikoresho byose byamaze kugurwa, bose bariteguye. Biteguriye iki? Biteguye kwakira Masiya. Amen. Twebwe abanyamahanga buri muntu ashyirwa ku giti cye. Weho ku giti cyawe, Asheri ku giti cye, Asiya ku giti cye, Mahoro ku giti cye. Ariko Israeli muri rusange, Abisiraheli bo ni ubwoko batoranyije kuri sogokuruza Aburahamu. Amen. Bo bakizwa muri rusange, banaokolewa kwa ujumla. niyo mpamvu bategereje Masiya. Wanachunga bavuga ati Masiya azaza, Masiya azaza kudutabara, Masiya azaza kudutabara. Kandi mu by'ukuri igihe kirageze, itorero nicyo gihe cyo kuzamuka. Amen. Murebere ku mutini, Mwangalie kwa mtini. murebere ku mutini, Mwangalie kwa niwo mtini. cyitegererezo. Ndio mfano. Ishami Tawi ryawo iyo ritoshye yake wakati naota, ibibabi bikamera, majani naota, yuko igihe cy'impeshi kama siku ya kuvuna matunda iko karibu. nuko namwe Sasa nanyi nimubona ibyo byose, ukiona hayo yote, muzamenye yuko ujue ya kwamba ari hafi, iko karibu, ndetse ageze ku tena anafika mlangoni. Amen. nitubona ibyo, Tukianga tazama hayo, muzamenye ko ari hafi, ujue ya kwamba iko karibu, ko ageze tena anafika mlangoni. Amen. Ndababwira ukuri yuko, nawaambia ukweli ya kwamba ahubwo mataifa hawataisha ibyo byose kufika wakati yale yote kugeza ibyo byose kama yale yote akitimia. Ijuru, mbingu n'isi na nchi bitaisha, ariko amajambo yanjye, lakini maneno yangu hayataisha. Hili nani anayesema? Ni Yesu. Anaambia wanafunzi, akiwaambia eti mbingu na nchi vitaisha, yote vitatoa, lakini yangu halitaisha. Bene data bashiki banje, ijambo ry'Uwiteka rizavaho n'inyuguti n'imwe, kuko Imana yabivuze niko rizasohora. Amen. Hazavaho n'inyuguti n'imwe, hakutatoka nukta moja, ariko lakini ile siku icyo gihe ndio wakati haubizi nao baba abamarayika bo mu ijuru wa mbingu cyangwa umwana au mtoto data wenyine, ila Baba pekee. Amen. keretse data wenyine, ila Baba pekee. uko mu minsi ya Nowa, kama vile ilikuwa msiku za Nuhu, ilikuwa kuza ku mwana w'umuntu na kurudia kwa mwana wa mtu ni vile itakuwa, kuko kwa kuwa walikuwa hiyo minsi ya masiku ilianzia siku ya gharika, walikula, walikuwa wanakunywa, walikuwa wanaoa, walikuwa wanaolewa. Wanafika wakati Nuhu aliingia ndani ya safina, hawakuelewa kugeza aho kufika wakati muzure gharika, kugeza aho umuzure wakati gharika ilikuja ukabatwara bose na wachukua wote. Niko no kuza ni vile na kukuja kwa mwana wa mtu bitakuwa.
ariko no wanishishwe lakini Nuhu no wanishishwe kwizera nilichoja kuamini akumvi kubaza kuhinda akaba ari kuri racize yeye mvura tanyesha akiriza imyaka anahubiri miaka naisha akijenga abahungu bakamufasha na wakamsaidia abandi bakaza bakamufasha bakamufasha bakamubwira ati wanamwambia Nuhu watugenda nakawia tunashuhudia hariko benshi bageze muri message bavuga ati kuza kumwami Yesu kuratanga mfano kuna kawia acha tusubirie mu yetu igihe kirarangiye wakati naisha hari igihe cyo gusubira si wakati kuja nyumba bali ni wakati wa kujiandaa amen ndio yavuze yenye Nuhu alisema bilikuwa kabisa ya kula ilinyesha saa itimia Nuhu saa itimia ingia ndani ya safina Nuhu anaingia ndani ya safina Misri siku 7 za neema amen amen na kolona tuli mu Misri nasi leo tuko mu siku 7 ya neema tuli mu gihe cyo tuko mu wakati wa neema amen amen uhera kuri Efeso tangu siku ya Efeso Laodikia kugeza kuri Laodikia kwa siku ya Laodikia ibyo sekuru byose vizazi vyote cyari igihe cyo ilikuwa ni wakati wa neema none nako tuli mu nyongezo tuko mu wakati wa nyongezo tuli mu nyongezo ni wakati ya nyongezo amen amen ndikuba nama nasema ati igisekuru kizagira imyaka mike kizazi takuwa na miaka chache igisekuru byose vizazi vyote ni Laodikia ariko umwe ukariki lakini leo kitia mukarikire kugeza mu myaka 100 Laodikia inafika miaka 100 na aho tangu ilianzia sijue kama hapa naweza ipata inaonyesha Laodikia mahali tupo mahali tupo ni kizazi kifia cyane kifupi sana ndio sababu wa ndugu ni wakati wa kujiandaa amen amen ni wakati wa kujiandaa Laodikia yatangiye mu gihumbi kimwe Laodikia yanza mu siku ya 1000 mu gihumbi kimwe 906 ariko aho kizarangira kitwa yitaishia abiyatiwa kubera Laodikia izarangirana nizamurishwa na kunyakuliwa igihe umugeni azazamuka kandi bibi yarusa atanyakuliwa izabirangira itakuwa binaisha nicyo gisekuru cyane ndio kizazi cha mwisho kizagira imyaka mike itakuwa na miaka michache igihe cyacu wakati wetu kwa wakati wa neema watabingi na wasihi kila mume wese kila yote ashikarire akwenda bidii ibyo yakiriye yenye alipokea amen amen ukuza kumwana wo kuja kwa mwana ukuko byari bimeze mu misi ya none kwa masiku ya none bararyaga iterambere ryari rikomeje buri kimwe cyose cyari gikomeje kugeza igihe Nowa yinjiye mu mujyi abandi ntibabimenye umunsi urushe urabatwara n'abacukua ni kuko none kama vile leo umugeni azazamuka abanyete abanyamadini batamazehebu abisitirani ulimwengu batamjua amen amen cyo imana yarimburishije amazi angamiza ariko none yarirahiye iravuga ati ndirahiye sinzongeza kurimburisha amazi sinzongera kurimburisha izumwuzure ahubwo nzayikongora n'umuriro ateketeza na moto imana ifite umuriro Mungu ana moto inosi iteretswe ku muriro mwembu yiko juu ya moto amen amen imana ikimenyetso Mungu ananishuru cy'umuheto ari umukororombya no kwerekana ko imana ivuze ko n'ukuri nyumva ko mubona imvura igenda kugwa mukabona ikororombya muri tambitse abazi ikimenyetso bakavuga ati hakuna mvura nyingi itanyesha amen amen wandugu na wadada zangu wakati ina imeze mu misi ya kuwa mu siku za Nuhu no mu misi ya Lot na siku za Rutu
icyo gihe muri wakati bararyaga wanakula baranongora barashingira baranywaga bateraga imbere kugeza igihe kufika wakati Nowa yinjiriye mu nguge mutaviriye muri Sodomu bakibikora bamenye isaha umuriro abariko kubareba inaangamiza. amen Amen. Ruti abamarayika baraza baramubwira ati Ruti tuje hano nakuja hapa kuko ibyaha bya Sodomu dhambi za Sodoma zinafika mbinguni byatunukiye na harufu mbaya byatunukiye none kituzaniye kinachotuleta ni ukuharimba ni kuangamiza. none nawe ufite inshuti nawe ufite abanyamuryango na jamaa genda ubabwire tukawaambie musohoke muri Sodomu icyatumye Imana irimbura isi nayo acha Mungu anaangamiza wale icyatumye Imana irimbura Sodomu na acha Gomora Mungu anaangamiza Sodoma cyari ikihe cyaha ilikuwa ni dhambi cyari icyaha cy'ubutinganyi ilikuwa ni dhambi ya icyaha cyo kurongorana muhuje ibitsina dhambi ya none icyo cyaha cyatugezemo ile dhambi ifika kwetu kandi amahanga n'amahanga mataifa na mataifa babyemeje iko na sahihi icyo papa yemeje mu Roma wape wa Roma akavuga ati anasema uzabyanga nawe tuzamuca tutamukata ninde uzabyanga na mtalikatala keretse intore z'Imana bila wateuli wa Mungu amahanga yose mataifa yote abanyedini bose wasehebu wote abarevera bakuru b'amadini bose bamaze kusiba wote wachatia sahihi uno ukagenda ugafata dusabe kamubwira ati dusabe n'umugore wacu kama mwanamke wako kandi pastor akabasezeranya anawafanya ndoa nabyanga akikataa impamyabushobozi ze barazimana vile vya uwezo wao cyangwa yareba nabi bakamushyira muri prison wakaangalia vibaya cyangwa urusengero rw'abakazi kanisa lake wanaifunga none icyo kintu cyatugezemo iki nicyo gihe cyo kurira ubu umugore n'umugore sasa hivi mke na mke bemerewe gushaka wanakubaliwa kuoana kandi bahuje tena wanakutanisha. icyo nicyo kizira Ile ndio chukizo Imana yamuru Mungu anakatala sana. icyo cyatumye Ndio sababu Sodoma na Gomora bari ile sababisha nuko byatugezemo itegeko hari icyo Imana yenda gukora nanjye ndabakangurira kuba maso kuba maso ibikuzubaje bireke kuzubaza biache ibikuzubaje ibete bituruhaje bitupe pembeni umwami wawe karibia mfano wako icyo gihe cyo kurira wakati wa kulia cyo gusaba ikimenyetso kuomba ishara. amen Amen. ibyo bizira Ile chukizo Imana iri kubyitegereza Mungu analitazama akavuga ati isi irarangiye anasema ulimwengu inaisha koko tena isi irarangiye ulimwengu inaisha. ibyo ni ibimenyetso Vile vyote ni dalili bikomeye ya nguvu bikwereka ko Yesu inatuonesha Yesu yuacha. amen Amen. Abatesalonike Wathesalonike Wathesalonike bambere wa kwanza ibice 5 sura ya 5 ibice 5 ariko bene data iby'ibihe n'iminsi ntimugomba kubyandikira uyu ni Paulo ubwira abafurere anaambia wandugu. uyu ni Paulo uri kutubwira ariko bene data Lakini wandugu iby'ibihe n'iminsi wakati na masiku ntimugomba kubyandikirwa hawastahili kuandikiwa. ngo batwandikire ngo Yesu azaza ejo Watuandikie Yesu atakuja kesho. kandi ibimenyetso byose Tena dalili zote twaramaze kubyigishwa tubizi tunafundishwa na tunajua. ahubwo isaha n'isaha Hari saa kwa saa Yesu araje Yesu yuacha. hanyuma biteguye barazamuka kuko byanditswe ngo bazaba bari babiri majambo udasuka abagabo babiri bazaba bari mu wanaume wawili watakuwa mshamba moja, mmoja ataenda abagore babiri bazaba bari wanawake wawili watakuwa na masiaga majambo mmoja ataenda wale bakie. amen Amen.
ariko bene data lakini wandugu ikibihe n'imisi wakati na masiku hamstahili kuandikiwa kuko ubwanyu muzi neza binafsi mnajua ya kwamba ile siku umwami ya mfalme zaza itakuja kuko umujura kama vile mwizi aza nijoro anakuja usiku. amen Amen. uwo munsi Ile siku w'umwami wa mfalme uzameze nk'umujura itakuwa kama mwizi. umujura Mwizi azitegura anakuja bila kujiandaa. amen Amen. umujura wenda kukwiba Mwenye kukuiba tamanza yaguteguza bakubwira bw'isandazi wabo nitakuja kwako. ahubwo aza anakuja zibaye saa munani anakuwa saa 8 cya gicuku ile usiku wasinzira unalala. nibyo Pawulo avuze Paulo anasema uwo munsi w'umwami wacu Yesu Kristo Kristo azaza nk'umujura itakuwa atakuja kama amen mwizi. azaza nk'umujura Atakuja kama mwizi. aza nijoro ubwo bazaba bavuga bati ni amahoro nta kintu Salama ni salama kuna kibaya. ati ni amahoro nta kintu Salama kuna kibaya. kandi ibintu byuzuye Na tena ibaya inajaa. ubwo bazaba bavuga bati Wakati watu wanasema ni salama. nta kintu kiri Hakuna kibaya. nibwo kurimbuka Ipo kuangamia. zabatungu Utabangukia ghafla. ubwo ibise bitungura Kama vile umugore uchungu na kila mke anakuwa na mimba. ntibazabasha kubiki Tena hataweza kuokoka. umugore utwite aragaragara n'ibise Mke mwenye anakuwa na mimba bishakiye na uchungu. Uchungu na kuya wakati nibyo ni rugo rugero Pawulo aduhaye mfano Paulo atupatia. kuko ibise bitungura Kama vile uchungu na kuya ghafla mke bikaza inakuja kuko nuko umwami wacu vile azaza mfalme wetu atakuja kandi tena ngo bazatunguka wataangukiwa ghafla. amen Amen. bazatunguka Wataangukiwa ubwo ghafla. bazaba bavuga bati ni amahoro Wakati atakuwa anasema ni salama, hakuna kibaya. ubwo nibwo kurimbuka Kuangamia kuzabatunguka itakuwa kuangukia kuko ghafla. ibise bitungura Kama vile umugore uchungu na kuya mke anayokuwa na kandi mimba. ntibazabasha kubikira Hataweza kuokoka ariko ku murongo wa kane mstari wa 4. ariko mwebweho bene data Lakini ninyi wa ndugu, mwebweho bene data ninyi wa ndugu, mwebweho bashiki banyu ninyi wa dada zangu, ariko mwebweho bene data ninyi wa ndugu, timuraba umwijima mko wa giza. ngo uwo munsi ubatungure kama mwezi. amen Amen. ngo uwo munsi ubatungure Ile siku nk'umujura itakuwa ghafla kama mwezi. kuko mwese muri abana b'amanywa Yote watoto wa mchana. abana b'amanywa Watoto wa mchana. muri abana b'umuco Watoto wa nuru. n'abana b'amanywa Na watoto wa mchana. tituri ab'ijoro Hatuko wa giza. cyangwa ab'umwijima Hawa siku ya giza. kuko nuko rero Sasa kwe gusinda nk'abandi tusilewi kama wengine, ahubwo bali tube maso tukeshe, twirinde ibisindisha tujianzari na vilewesho. amen Amen. ibisindisha byanditseho gusa Neno ya kulewesha si pombe tu. utavuga ati ngo bari kurya abasinzi Usisema naambia wale wa kulewa. oya Hapana. ibiri mu isi Yeye byagusindisha ndani ya ulimwengu vyote vinaweza kulewesha. gushaka amadolari Tafuta pesa byagusindisha sana inaweza kulewesha. gushaka ubutunzi byagusindisha Inaweza kulewesha. ukiyibagirwa Usisahau. amen Amen. mwirinde ibisindisha Ujianzari na vilewesho. kuko abasinda basinda nijoro Wanalewa. kuko abasinzira basinzira nijoro n'abasinda bagasinda nijoro ariko twebweho ubwo turi abamanywa twirinde ibisindisha twambare kwizera n'urukundo amen twambare kwizera n'urukundo k'icuma gikingira kifua. amen kandi twambare ibyiringiro Tumaini. byo kuzabona agakiza k'ingofero Kuona wokovu kama kofia. kuko imana itatugeneye umujinya Mungu ahubwo atukuandalia yatugeneye guheshwa agakiza n'umwami wacu Yesu na Kristo mfalme wetu Yesu Kristo. amen Amen. wadupfiriye kugira ngo tube Sote tukue. wadupfiriye Alitufia. kugira ngo nituba turi maso Tukikuwa tuko nituba turi maso tukikuwa tukikesha. cyangwa nituba Au tukiwa dusinziriye tukisinzia.
tuzabeho nawe tuishi naye. rero Sasa murizanye mufarijiane kandi muhugurane na muonyeane uko musanzwe muri kama aya magambo ni meza imani ni matamu. to turabana kumwijima Watu wa Kristo abo turabana b'amanywa tuzi imana yatugeneye tuzi na sayigeze ikayasa umukobwa aba yiteguye gusabana anajadira kumuraki umukobwa witeguye gusanganira umukobwa arasobanura binti mwenye unaanza anazubara. tubivuge Tuziseme umukobwa binti witeguye gusanganira anajiandaa umubonye mukamba tuwavuga ngo msadi ya kazi anasema ni mchawi. umukobwa ejo arashinga Mke jana kesho ataolewa. musajya gukina Mtane kwa anacheza kange. tuwavuga ngo musaza umukobwa Wewe ni mchawi yule binti. kandi cyarashinga Tena kesho ataolewa. ubwo si umukwewe amusaza Sasa kule bwana kutana anacheza ile kange. ahubwo umukobwa witeguye gusanganira umukwe aritegura ikiba kimushishikaje ni ikihe ni ugukaraba ni ukwisiga amavuta no gushaka imyambaro y'ubukwe icyo kiba kimushishikaje none natwe none turakwiriye ngo dukarabe kandi amazi n'ijambo ry'imana biranditswe ngo Binaandikwa eti uwanduye mwenye naacha ntashobora kubona imana uchafu hawezi kuona Mungu. amen ahubwo uwize Mwenye ana n'umukiranutsi mwenye haki bazabona imana ndio watapata Mungu wetu. amen Amen. nuko rero bene data Sasa watu ugira umwete wo kwezwa kwenda bidii ya kino kutakasa. nico gihe Ndio wakati gikomeye wadukwiriye kwezwa tunastahili ico gihe gikomeye cyo kuvana n'ibizira byose mu mitima yacu kabana amahoro ubike mwene so mu mutima wawe gikomeye kuko Yesu nataza mu rupfu narwo ruraho. Amen. Bisaba rero ngo tegure Ujiandae. Imana ibahe umugisha. Mungu awabariki. Imana ibahe umugisha.